waramutse Karoli. Ako Mukamuso. Ubu wemeze kuja umbaza ubusabwe buri gihe. Baje ubusa nukuri. Ayo bazi kumaze kunuramutse turi kubibana Mukamuso nigeze ngora cyangwa nigeze mpfa. Ariko se niba utopfuye ntabwo nshobora no kubaza amakuru y'ukuntu waramutse nukuri. Tayo nkubwiye rero. Ariko uje uvuga nabi ko nanjye nabuzomba. Kuba wobyuka ugotomera ibintu nk'iciyoni ukansubiza nukuri. Ako se Mukamuso. Mwanyemera kwiyenza ico kunywa cyane kigutwara iki? Ko se cyo kunywa cyane kitwaye ikintu tusha no gutegereza ngo buce amasaha basa akazuba kabanze kave kama. Aga Mukamuso ntabaye nguma ngizuba ngo ranzirive. Ubu ni muntu yabyuza akabadu akaba mu buriri. Nikifukiye cyabyutsa gitanga kumusaba akantu ko gusamura. Gusamura kandi mbona wazanye akajere kandi kose ko karanawe uje umunyarwanda. Akajere kandi ko barakazanye bivuze ko ndakonga kamara Mukamuso. Kubera ngo nsuke rose nakubona imbaraga zo kuzasubiza iriya. Nagita ko uzinukanya hakintu bibiki kandi. Mukamuso. Taragora kona kibitsemo ibitabo byo tugiye kutaga twigiramo. Ariko Karoli uje umfata kinzanga. Ubu ngubu nyobaye ko ibitabo byawe uje bikamugita mu gikapu cirabura. Mukamuso. Si ibitabo bikabica cyo nashamo cyose uzgira ngo hari kibazo. Ndakuzi inzigeso yawe. Igase Mukamuso. Reka ngo checking. Aigamana Karoli. Karoli kinigi kinu kuri kwimana. Ese Mukamuso. Ukubize ubona wakino cyo kunywa dafite nagakati ko kugira ngo kurenzaho. Ngo agakati cyangwa igikati. Ese Mukamuso kikati kiye ko nabo babasobetse umuntu akantu ngaho cyane kuri kwita igikati. Ariko munyangeso pe. Ariko ndarenganye mana yanje Karoli. Nase tutwabibona udukati ugiye kumwese chai nduzi ko ari chai. Ese Mukamuso uburyo gacandura kiwe no sinajya agakati kamwe tigiye nako kwiyongeza. Ariko witwa muri agakati Karoli. Babariro ko kumfera. Ndi kata ko inshuti yongeza no so kubiza umuntu gupfa kugira. Wabitari kwiyongeza ko ndebera shampoo na. Ese Mukamuso nawe uje kapena nutabize ibintu. Sintura kumuntu ari dutoya Mukamuso utuntu tungana gutya. Nase urajya birabikati uje n'utudukati tungana gutya. Tugiye kwiyongeza Mukamuso no ndavuze ko abazungu agira ibintu ngo bya descent urako tuno ari dutoya two kwiyongeza. Ese ko kate. Karo umaze kumunyangeso n'izina ry'Imana no tibikibabaje. Ako Mukamuso ngo batwagiye tujoha. Uzugatora tuzi. Igikapu wacu ariko sharo irabunga. Ururonyanya se ko ntugwiki. Nawe rero sikwaga ntago tubana Mukamuso. Iyi nzu nyama cyane ntago tubana. Ukubiza urunyanya ari kindi kitaki terapeuti atari urunyanya Mukamuso. Kwenda wewe ngo kapreza peta kura bizi ko ndafite unyanya takiru naje. Hanyuma se kumwe ngo urunyanya kandi mbona inyanya zose zo munzu wazifashe Karoli nuko imana ingeso niye tuzoyibariza. Mukamuso naho jurega no suko ndingure kuranye kujya najya izi nyanya zose nkazimara. Nakujyaho tukera gusigiza guteka musosi. Ariko ntubimara wowe nawe. Igikapu turagishwiditse. Ayiganya gasani Karoli kujya n'amapavura nukuri. Kareka Mukamuso. Ino ni intuza none mutibi gifuta gose bahundangiye cyagiye mpamagara wa mwanga washaka mya tujye ufata pavula mu gitondo uyike na sasa nimugura mbisi igifukira choro ko niba takucyabara ntabwo yoroshe ibintu wowe uyisuka baye inzoka zibape naho shore tuganiro tukubikura mose ndagiki Karo urumunyangeso ubwo mukanya rakenera kujya akuze Mukamuso ibikwajya mu gitondo rose sasa ntabwo ndajya Shakora inzoka yawe ahubwo umva irakomeye. Mukamuso ibyo bireke dukore cyatuzanye hano ndajya turana. Dukora igiko. Mukamuso. Tabona ko basaba kwigaragaza ntabona kubiye ko buri munsi mu gitondo. Tusa twicaza hano nkakugiza icyongereza ubu nzakora nkwerekeza mu masoko tugiye guhanga ndakubwira. Nase mu kwigisha icyongereza amara ukimenya nawe ukaja wisha ntato hose guhanga. Hanyuma suko uwo mwakwisuka ibintu bingana gutya. Woka ugifite ubwenge bwo nyine. No si ibintu ko bisha mu ndabisha mu mutwe. Ako Mukamuso zumwembanyara ukajya. Ubukira ko twadagiye tukayimara. Tago nicanga abantu nkabigisha namaze kugenda nayimaze. Kare tuzobihanga mu gifu nazo ufate unyigishe ikintu kizima. Mukamuso ikibazo cyawe rero nawe ikibazo cya urasahinda wakwicara tuzakavuga kwigisha. Ngamira kijyo jambo gusahinda rinyigisha mu cyongereza. Ndanyumvira kandi. Ako Mukamuso amagambo yose yabona yo gupfa kubwira abantu bose bo umuntu uzabiyamara gusahinda no he. Binyigisha ndiye kuzicyongereza. Nose Mukamuso ico ngitangiye kwigisha na amagambo yo kubwira abazungu. Nose uza kubwira abazungu ari gusahinda Mukamuso. Tushangwa za kurasira muri amahanga. Banzi zikiza gushaka
nyigisha icyongereza akakubwira ati ushoboye genda uryame uzi ko umutaje asinda agasinda n'ibiryo Mukamusoni ntabwo nakwigisha ijambo gusa ndahize ko ntabwo nari kwigisha gusa ubu ubwiye umuntu gusa ntabwo yakurasa ushaka uzazi genda umupfakazi muri aya mahanga gabanyigisha kunywa nk'ikiyoni aho Mukamusoni tugira kunyenza agakombe kamwe mwe nako katamaze ni kuri kuvuga ngo ndikunywa nk'ikiyoni sinzi ko unywa nk'ikiyoni ndamwanyigisha iryo jambo ry'icyongereza ubwo hanyuma mu bintu byose wabonye kunywa nk'ikiyoni nibyo uri kuvuga ngo kwigisha kose karo nawe rero ushaka kuyigisha cyangwa ushaka kunyumvisha ko tunywa nk'ikiyoni Mukamusoni ariko bana sekaro nukwimana umuntu agiye kuja vuga akantu kose ukagendera Mukamusoni ubwira tukabana neza nise tubanye nibwene ko kwigisha icyongereza nshaka amagambo uzakoresha mu buzima bwawe bwa buri munsi amagambo uzakoresha wagiye guhaha wagiye mu appointment wagiye ahantu atandukanye nose kunywa nk'ikiyoni ari muzaje kubibwira none se ugiye kwa dogiteri kamubwira ko ikibazo mfite udakora mpare ko kunywa nk'ibintu nyine kanywa nk'ikiyoni wenda kamubwira ati sinzi uburwayi mfite cyangwa umugabo wanje nafite iyo ngeso ntabwo nabimusobanurira Mukamusoni njye ngiye kunywa nk'ikiyoni ni urugero ndi kuguhereza rero mutari Mukamusoni ashaka ibintu byo kwigisha nawe rero segura nyigisha y'amagambo yose ndakeneye ibintu byo kwigisha rero umbwire tubireke ndetse turabireka gute kandi ari akugara ngira rero ibindi kwigisha Mukamusoni se kunywa nk'ikiyoni n'amagambo ukoresha kubwira abazungu kunyagasani ubu se reka ndebe kindi jambo ra shaka indi jambo kubwira nawe uje indi jambo ni irihe wombwira sekara wowe ureke ibyo bintu nukururendera bugake ngaho nabiretse da mbwira kwigisha niko tunatubona nyigisha ngo bifatike tubona ko amagambo yose sinkubwiye amagambo atatu yose uganga ko yanyigisha use Mukamusoni amagambo yose ko ndumva ushaka kuncurira udashaka kundakwigisha kunywa nk'ikiyoni ngo kugira ute kandi ndebe ziraje hari akavoice note yari yampaye ari kumbwira intuza ari kumbwira utugambo ndabona ndatukubaza ngaho nyumva ko ndi kwitumaza numvise akajwi yampaye yari kumbwira ukuntu wa mugabo twari duturanye gasasira kwamazi ku mugabo w'inyema sosiyete yose yaramuhazi tekereza ukuntu nawe uje imbere nyema ndabwira ijambo ntajya byo babize ndimenye kuko ejo n'ejo bundi nuzoguhamagara na polisi ikarivuga sikuvuga ngo wahanzwe cyangwa bakundoze ahandi ukikise karo hanyuma ibyo bintu by'inyemahanga mu mahanga uzabikoresha hehe none se sibyo nyine nk'ikibazo kibaye kaza kuvuga kuri inyema cyangwa n'undi muntu nahura nawe ntabwo ushobora inyema ntabwo ndizi ntabwo iryo jambo ribaho mu cyongereza ese kudashaka kunyigisha amagambo yose ubwo none turakoreka amagambo yose umbwiye uyu munsi cyakoze si kubeshya ntabwo nyaza ahubwo tuje guteka amazi duteka agatsima dore n'amasaha yageze reka ngo tugire gute karo nako nyine ujana ibyo bitabo ubwo tuziga ikindi gihe